hand in hand on the warm sand. We are walking barefoot and free. In your eyes, I see blue skies reflection, and everything is blue and blurry. Kissed by sun, loved by winds, we're so happy at this lovely place. No sorries, no worries, let it always be a sunny day. Whoa, just for you and me. Whoa, a sunny day. Whoa, let it always be. Whoa, a sunny day. Mandiyutse ntibagiye kukubwira ikintu. Suze ko twavuye duherukana mu murima nkubwira ko ngiye gushaka umuntu ubu buryo mvugisha nyine wa musore. Ubuheze. Hari umusore twiganye i Kigali niwe nabanje guheraho nyine mvuga nti kuko n'ubundi yahoze amfasha guhera kera tukigana kugeza tunarangiza ishuri. Umubaza iby'akazi se? Yegura. Ahubwo wamubajije se? mbaza ngo byagenze bite? Hello. Hello? Yo, Mfite amakuru y'iminsi ra? fresh. Ni ndetse ko ntakumenya. Ni DIEUDONNE. DIEUDONNE? DIEUDONNE so ntabwo mwibuka mani. Wa mutipe mwageranaga muri segonderi. Muvantara. Abise nkwibuka waraye. Ngo bimeze bite se? Twaraburanye dore waranyanze. Shasa ubuzima bwaranze dore mu cyaro tumeze nabi. Imyumbati yararumye, ibijumba birarumba. Nagira wowe muri make. So nyine se wahisemo kuba umuvantara nyine wagumye mu ntara nyine mu ntara se wakura iki? Ibyo bijumba n'ibyo biki byose nyine. Sha wakwihanganye ugakora uko ushoboye kose kanshakira imikorere ko byanze. Inahasi? Ndibana mu kagato nyine tu nta birenze wazamuka tukabyiga. Nta nubwo duherukana. Waba unkoresha uyu nkuru mama arayumva neza ahubwo mbwira niba uri seri ukomeje bitengewe mese utwenda duke na duke bitumbona nyine mu rugo wawe nyine nkuko ubishatse. Ariko se mwana wa Karave ma rero nyamuneka bitekerezaho neza. DIEUDONNE mwana wanjye, urabizi neza yuko uri umwana fite kandi mbuzi nanjye nta buzima. Nyamuneka mwana wanjye DIEUDONNE, ntushiduke ngo twumve ngo i Kigali wirukanke. Ubanze uperereze, witonde, ushishoze, umenye niba uwo mwana ari inyangamugayo. Mwana wa oya nkubuze nta buzima, urabizi nawe urabizi ntacyo tazi. ndamwizeye n'umwana mwiza. Ntazahemukira mwana wa. Nyine ndamwizeye. Uramwizeye? Ni umutipe ugira umutima mwiza. Ni ukuri. Pe nta hantu yaguhisha na hamwe. Buri make iwabo bari bafite n'uduceri muri segonderi twinshi bakamwoherereza kanarimo aragenda amfasha gake gake ntahampisha. Ni wa wundi wambwiraga bajya kugurira n'utuntu mu gasanira yakugira akamaro mwana we. Uriya yagufasha. None yambwiye ngo niba ari n'ibikunda uba mu rugo hawe iwe nyine aho ngaho ari gutura. Yego uwo haba wiyubakemo gake gake ushake n'akazi. Nibiba ngombwa nanjye nkakabona mbere nagushakira cyangwa se ari n'ahantu yagufasha kugashaka kuko we ntabwo wamenyereye i Kigali. Kandi arubatse nyine urumva yabaye umukire. Hari wajya umbwira ngo mwagiye gusangira icyayi. Wenda kuriya birashoboka ko Imana yaba ari muciyemo.
Nige Imana nta kidakora. Mwana uzashishoze ubanze uvugane nawe neza umubaze neza hanyuma kandi ikindi nugerayo nawe uzagira ubwenge kubanze urebe ibyo akora ubanze umenye ni abantu bajya bahinduka ariko uzabanze umwige naye nzamwiga byo gabureza. hanyuma ikindi mwana wanjye DIEUDONNE nakubwira ubunyangamugayo mwana wanjye wabaye inyangamugayo rega n'Imana iguha umugisha ibyo ukora byose amaboko yawe Imana yaha umugisha ntuzakora kure ujyane ifemba ryo mu cyaro n'inzara n'iki nubona amafaranga ngo abanyamugirega ngo bafite n'amafaranga ngo bashyiraho ngaho ku buryo ngo ugiye ufite ifemba rero ufite inzara wayayoreje ukabona ibibazo biravutse tuvuye naho twari turi bakagufunga cyangwa bakakwica mwana wanjye icyo ngusabye no bunyangamugayo Numvire ku mwana ibyo bicakwaha n'ibyo bintu byose ajya ni iby'abashinwa cyane cyashakirimo neza zibaze cyareka tuvuga mbere aho gusa nzagaruka ryari ubwo wajya unyuza mu byibuze n'iminsi n'ibiri ntaho ushobora no kuba n'akabanga uvuze ejo saa 8 nzabageze turumvikana basi uzapfe no kogosha ibyo bicakwaha nzaza mbimushyireho meze gutyo gusa nako byaciye mo nyine Kigali nsa neza. DIEUDONNE mwana wa izi nkweto se nizo ugiye wambaye oya atazabodaboda izi uragira ngo uzanuze kandi rezo ufite zonyine mwana wa ese suzi ko nyine ngiye mu mujyi mama uragira ngo ngere i Kigali nambaye bodaboda bahite banseka. Nyine tuzi tunuzindukana se twatundi nyine njyana ahantu ariko nitwo twiza tujya i Kigali nyine urumva ko nawe ngiye ahantu i Kigali ntacyo mwavuganye rero mwongeye wamuhamagaye yambwiye ngo ningera ku muhanda w'ahana ba agenti itemubwira ahita nyine anyoreza tike ntege ndamusanga iwe. mwana wa ngaho genda reka ngusabire umugisha wa kibyeyi mana data ushobora byose ugira neza ndagushimiye yuko utwemereye kuba turiho ndagushimiye ko umwana wanjye umwemereye kuba ahagurutse aha agiye i Kigali umugenda imbere n'inyuma kandi mana icyo ngusabye ahagera asange mwami Imana uwagiye kureba ari amahoro kandi mwami azaba amahoro musabiye umugisha y'uburyo n'ibumoso mwana wanjye mana yanjye amaraso ya Yesu amutwikire Imana imurinde kandi izamurinde amajya n'amaza bisabye nizeye izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen. Genda amahoro warakoze ariko nayivuye hariya mu itsinda ngurije amafaranga 500 urumva aya mafaranga ugende hanyuma uyategeshe nta kugezayo oya nyine rega ntiwakwizera uriya barakoherereza nyine maya ntagera i Kigali ariko ahangaha nyine yandokora mu nzira ubu ntacyo noneho nubona ubonye agatike aya ngaya uyaguremo amata n'akindazi urye urakoze kandi mwana wanjye ndakwinginze uzabe inyangamugayo mama sigara amahoro kandi genda amahoro bye uzamvugisha nugerayo bye sigara amahoro genda amahoro nawe Imana ikuherekeze mukuri bye sigara nawe ndi Imana ikurinde mwana wanjye ndamusuhuza unsurize uwo mwana kandi warakoze yo hoya nakubwiye ku gipangu cya kabiri renga icyo cya mbere cya kabiri ndaje mpagarare ku muryango ndahita nkuba poa
Karibu wangu. Shapita abantu heza kabisa. Ndabona hari ibirenze se. Shana we byahiriye abandi barabeshya. Ko byose byose nkaho waje n'amaguru. Ana sasa uko naterera. Aka karo tuzamutse se. Aho ya. Akonjemo nyine. Nze nageze mu nzira ntega akagare. Kubera nyine amafaranga yanshiranye. Ariko wanyu ngo ni heba hita ngo. Abaya ntago nakwifuriza kwamenya. Cyakora nzakujyanayo nawe banza ureba ariko ntago ari ngombwa ko mpita mvuga mu rugo. Hafi. Ahubwo ngeze muri gare. Ntega umunyonzi. Aragenda ntereza ahantu aramwanga hasigaye mpijyane. Ntabwo havuga. Ntabwo havuga. Wasanga amazi. Baya nano simwifuje kuhamenya. Kubera iki? Wapi kabisa. Bimeze bite se? Duherukana zamane. Gusa ndabona warananutse. Shanirwaga mpinga. Ndutse kunanira. Mpinga mparuro muharuro uze kwicarana n'umubyeyi ariko akubwira ngo bitewe ngo ko tubona abandi byaciyemo. Nese mu uzaza hengana nande. Nayo wanyigize ngo ujye gushaka akazi Kigali. Garabana abandi bana byaraciyemo. Kubw'amahirwe nawe ungirira imuranga ati ngwino. Ahubwo uranyibukije nimero zanjye zose kuye uko nimero zawe nazo nagiraga. Nagendeye muri telefone no ku dupapuro nyine tumwe twagirana twandika muri segonderi. Nibuka ko ari ahantu nyine muri mare yanjye nari naradutahanye. Ntabwo nari kukwibuka rero wambwiye ngo umuvantara mutanzibuka. Waronyirengagije se? Nta n'izindi zane ryawe narinze. Narinze ngo umuvantara gusa. Ntazi si ryo nyine ahubwo nuko ari umwe ngo nibyo byanditse ku ndangamuntu. Oya ntabwo ryanditseho. Izina rya nyaryo witwa ngo twa DIEUDONNE. DIEUDONNE rato. Ayo rw'uryo umuntu yakwitunde ngo umuvantara. Ushobora nanutse. Ni ibibazo. Ahubwo se utayakira vipi? Haryo mwagaki. Sika kandi amazi. Kare amazi Kigali. Simbona ufite icyo ufite. Uramenye. Ufite ikintu cy'icyaga. Uramenye. Wese gato. Asa nk'ugumbaza iki? Iki se? Ibyo nakubwiye ngo uzampamagare ugize ute wafashe umwanzuro. Bitari ibyo nzaguteza iki? Nzaguteza polisi. Umenye ko wishe umuntu nubwo wamaye icyo kiraka nta kimenyetso na kimwe ufite. Iki ariko nturambaza iki? Ariko ujye ubona ubanza ugira ngo mande kuburaga. Ngenda kubwiye ngo ugomba kumpa umukobwa nkajya musambanya igihe nshakiye. Bitari ibyo uzisanga mu muntu uza muri gereza. Kandi nta kimenyetso na kimwe ufite ariko njye mbitse amajwi yawe. Nta n'amagambo menshi mvugana nawe. Ibyo nkubwiye urabyumvisha. Ufata umwanzuro nyuma y'iminota 30 uhita unsubiza. Umuntu kubanza amatwi yawe yara. Kuhisha umuntu